dukomeje hari ikindi kibazo cy'akabiri ngira ngo umuntu yabashishe nacyo akeneye gusobanukirwa iteka turakubwira ngo ushyireho comment ushyireho ikibazo cyangwa ushobora gutanga igitekerezo nabyo ntacyo bitwaye biduha mwese turabashimira mu buryo bwiza bwo kutwereka ko mukurikira ibyo dukora kandi biratwubaka mu buryo butandukanye bidufasha gutegura ibyo tuzakora mu gihe gikurikira ari nayo impamvu dufata umwanya tukavuga ngo reka tugerageze gusubiza bike ushobora kutanyurwa bingana n'uko wabitekerezaga cyangwa se kumva bitahagije bitarangiye ariko ntacyo bitwaye uzakomeza wige n'ubundi ntabwo wenda kumenya ngo birangire yo byose ariko Imana izakomeza kwigisha ikoresheje n'abandi batari twe urushaho kumenya byinshi undi yagize ati mwavuze ku kijyanye n'imihango Yesu yasize asaba itorero kujya rizirikana ariko avuga cyane ko twari tuvuze ngo hari imihango itanu niba nibuka neza tuvuga kuri umwe wo kozanya ibirenge ariko muvuga ko tutabukunze kugarukaho cyane ndagira ngo rero dusine abavugaho gato tugaruke no ku yindi tunarebe ubundi muri rusange hari dukora mu rusengero kimwe tubivoma mu ijambo ry'Imana ariko Yesu yavuze ngo tujye tubikora hari n'ibyo wenda itorero ryicaye byumvikanaho bimaze igihe twarabifashe turabikora hari n'igihe y'ubisanze utekereza ko wenda biva mu ijambo ry'Imana bidafite akanya musome ariko noneho turagaruka ku mihango nyirizina ibyo Yesu yavuze by'umwihariko wenda akabwira itorero ngo ibi bijye mubikora cyangwa se bikaba bifite ijambo ry'Imana rishyigikira reka tubonye tugaruka urakoze imihango navuze ko ari itanu ikwiye gukorwa n'itorero idafite ikintu na kimwe itwaye mbanze nibutse imihango icyo ari cyo cyangwa imigenzo ni uburyo abantu bakoramo ibintu buhoraho ariko ubwabyo atari byo bifite igisobanuro ahubwo iyo mihango igamije guhuza abantu n'umuco cyangwa n'imyemerere byaba na ngombwa bikanajya no mu myizerere yabo bigakomeza bikaba nk'umurunga wo gukomeza sosiyete binyuze muri bya bintu bakora mu buryo bwo cyangwa kuba kubidentifiya kubaranga no kubatandukanya nabyo ubwabyo ubundi iyo tuvuze ngo sosiyete ni iki nta sosiyete bitagira imihango n'imigenzo n'imico ibyo bikagenda bikomeza ya sosiyete ku buryo iyo ibyo iyo ugenda ubyinyura ubireka sosiyete irasenyuka sosiyete ibura identite ubunyarwanda bizongatakara ubunyarwanda burangwa na ya mihango na ya migenzo na ya myambarire bifatana n'imitekerereze bikagenda bikagira icyo bitumuca n'abana b'Imana rero niba turi itorero turi umuryango hari imihango natwe Yesu yagiye adusigira tugomba gukora niyo mpamvu uravuze muri imihango yera imihango yera kuko hari ibindi wakora bitagize icyo bitwaye ariko ibyo byo kubikora mu by'ukuri Yesu yadusabye kubikora bivuze ngo bifite igisobanuro n'abigishwa ba Yesu cyangwa se intumwa ze zakomeje kubikora mbibutse rero imihango ntifite umumaro ubwayo nta buzima na buke ifite ubwayo ahubwo yerekana umwuka ubiri inyuma yego turaza kubisobanura aho Pawulo yagiye asobanura reka nguhe urugero bigeze kumanikira Abakorinto bamaze ati tubwire ko twagize ingorane muri twebwe yo kurya ibyo kurya byaterekejwe bamwe bakavuga ngo nta kibazo abandi ati nta kibazo ni ikibazo si nicyo gusa kwinjira mu nzu y'ibigirwamana bamwe barabikoraga abandi ntibabikore bakavuga ati ni gute wajya mu nzu y'ikigirwamana ni ikibazo ndaza kuhagera none Pawulo arasobanura arafataga njyewe ni ujye ujya mu iguriro kugura inyama ntukabaze izi nyama zaterekerejwe ntukabibaze jugure iguriro hanyuma ubirye wabisenge kuko byose byezwa n'ijambo no gusenga atariko nibaramuka bakubwiye ngo ibyo biryo byaterekerejwe ukabimenya ntukabirye kubera iki kubwo umutima uhana wa d'abord hari information wagize ikubuza kudakwiye kurya ibyo byaterekerejwe arongera ayo magambo se mvuga yakura hehe ni mu Bakorinto ibice 10 uko ndo bambere bice 10 arangije ravuga ati ngiyewe ndabizi neza nta yindi mane habaye imana imwe gusa atariko iyo abantu baterekerereje inyama ibigirwa mana ati inyama si cyo kibazo ubwazo ni inyama mu kanwa zimeze nk'izindi zose atahubwo ababiterekereje babiterekerereje abadayimoni ati uziriye rero ubusangiye n'abadayimoni ego igikomeye si umuhango ahubwo umuhango usobanuye wemvise wahamagaye waguhuje n'imyuka itaboneka turi kujyana neza ibyo nibyo byumvikana rero iyo umuntu yagiye kwirasanga igikorwa gikorwa ni kimwe n'uwitemye ariko bitandukanira nuko indasago zo hari umwuka uziri inyuma hari imitongere ibiri inyuma yego
turi kujyana ngira ngo rero igikomeye nicyo gikorwa kiba nka point de contact niko babyita ni igikorwa gisa naho uhurira mu misi y'umwijima cyangwa sisi y'umubano iyo tuvuze ibitamo ubundi le monde spirituel isi y'umwuka yose igira icyo bita point de contact n'ushobora guhura n'isi y'umwuka mudafitaho umuhuri ndaguhurugira icyambere na mbere point de contact y'isi y'umwuka n'amaraso niyo mpamvu yugiye kumupfumu kuraguza bagutuma ihene y'ibara rimwe bagagutuma inkoko y'ibara rimwe ibyo ubwabyo sinabaye umupfumu mu mbabarire rwose pe na ni wacunzi wapfumuye ariko ndabizi uzana inkoko y'ibara rimwe uzana ihene y'ibara rimwe muri ayo maraso bamena n'ibyo bavuga cyo bita incantation cyangwa imitongero niyo igenda igahamagara yasi y'umwuka mugahuriramo urusimi mihango n'imigenzo rero ni nako n'imihango mu buryo bw'umwuka ni point de contact naho duhurira n'isi y'umwuka ndasobanuye niba uri imihango agaciro kayo agaciro kayo kuko mu by'ukuri wambaza ngo bibiliya avuga ngo ntibishoboka ko abo kubabarirwa ibyaha hatabanje kumeneka amaraso iyo ni ihame ry'umwuka niya amaraso n'ibitambo niyo mvuze ihame ry'umwuka simvuga umwuka w'imana gusa ndavuga le monde spirituel n'isi ya satani ndashaka kukubwira ko ibyo bikorwa n'abantu bose bavuga ko bizera ntanga urugero n'uwo batsiramu baracyatamba igitambo rimwe mu mwaka ngo cyitirirwa ishimayeli ibyo ni ibyaha nari mbyifatishije kugira ngo ntanga urugero membere buddhist isi iyo umuntu avuga ngo agiye guhura na le monde spirituel ashaka point de contact yego iyo mihango rero niyo migenzo idukomeza mu guhura na yasi y'umwuka reka mbere ndango mbaza nako duhere ku wowe reka duhere ngira ngo ubushize wari wavuze ko hari gushyingirwa hakaba igaburo ryera hakaba kozanya ibirenge hakaba pasika kubatizwa yego ndetse no gusengera abana no gusengera abana iyi ndiyo nzaba imisi mikuru cyo twitaga imisi mikuru y'Uwiteka kandi byo tuzabiganira rwose ndagira mbabwire ko ahoho tuzahigira ibihe by'Imana kuva mu bihe by'itorero ndavuga itorero kuva rikijijwe cyangwa se guhera kuri Kristo Yesu kugeza ku mperuka y'isi byose bihishe muri ya misi mikuru y'Uwiteka naratangaye nanjye kandi uzabisobanukirwa ndabyize twigarukire rero tugaruke duhere ku bana yenda umuntu aravutse kubera ko ariho avuka yego iyo umuntu avutse hafi mu mihango myinshi reka mvuge abanyarwanda ndayizi n'iyabandi umwana bagira cyo bita kumwegurira kumumurika kumumurika iyo bamumuritse rero bamumurikira iki kera bafite ibyo bamumurikiraga n'Imana nicyo yavugaga uyu buzima buvutse mwisi ni byiza ko tumumurikira Imana ni byiza ko tumuragiza havuye ni byiza ko twebwe abantu tumuhuza habeho point de contact ngo tumuhuze n'umuremyi n'uwo mwizera yego tukamumurikira Imana kumuzana mu rusengero tukamusengera tukamumurikira Imana na Yesu yarabikoze asa navuga ati ntimukabuze abana batungo basange ahubwo ni mubazane banyegere kuko aba bameze nk'iki abameze n'ubwami bw'Imana ni nk'ubwabo ikindi aravuga ngo menyereza inzira umwana muto akwiye kunyuramo azarinda asaza atayivuyemo niyo tubwiriza ubutumwa nta kintu kituvuna nko kubwiriza umuntu wamenyerejwe watojwe n'idini kanaka swati yakuza ari umusilamu umukatolika se umupanekoti se umuvivante mu by'ukuri umuntu wabaye rooted mu bintu by'idini kwakira ikindi kintu gishyashya biragora yego riba ryarakuze muri we ni ibintu bisa nk'ibyagiye mu burere bifatanye n'imitekerereze ye rero kufata umwana wawe ukabuzi ko wowe wizera ukamumurikira Imana ukamwaturaho ibyiza kuko nutabikora ubundi keraho bamwaturagaho ibindi yego naryazi numwita burya byose ubumuremamo iyo ufashe umwana ukamwita izina ntago ari ikintu kiraho ngaho yego hari igihe tubikabye natwe gusa ariko Imana ihagacira izina naguha ingero za Bibiliya n'igihumbi yewe na Seth ubwabyo byari ifite icyo bisobanuye Adamu ubwabyo bivuze umuntu Eva bivuze ngo nyina w'abakomokwaho n'abantu Noah urumva ibwabyo byari ifite igisobanuro iryo zina ubwaryo Imana iyo hamagaraga umuntu yamuhinduriraga izina Aburahamu yabaye Aburahamu rigahwana n'ikimana imuhamagariye Dawidi w'igikundiro niko yari ameze tuvuge ndese mbwira Pawulo yitwaga Sombere buri Sawuli bivusobanura Senga Sawuli bisobanuye Senga ariwe singiye bari kongiye n'ikinyarwanda hanyuma Pawulo Imana imuhamagariye wari Sawuli imwita Pawulo Petrus
mbere twaga Simon uhungabanwa n'umuyaga niko ubuzima bwe bwari buri rubizi yahora gahinda hinduka amwita Petero urutare umwuka ukomeye wo kuba kwa hitorero vuga ndese Yesu mbere yuko avuka Imana yavuze izina rye mbere imyaka 700 muzamwite marayika biramuzindura izina rifite igisobanuro rero muri kwa kundi wowe witwa umwana ukavuga ngo uyu nuwe witeka yeguri w'Imana abubu rwose Imana ishimwe amazina yacu ntaga ari nka yakera ayubu kabisa namwe uzabimenshi sanga ari ama Hebrayo ni ba Eliohani ba Lio Azriela Briela turanaryoshye yego ni nudusirimu yego ariko si nibyo bibifite na meaning iri spirituel nziza abana bubu ntabwo turi mbari mu mbazi nseka mbabaye rindumu ayubu rwose Imana ishimwe ayubu ni teta shisha tona mpano yitekereza neza wita neza exactement rero icyo shaka kuvuga ntabwo ari ibintu biraho ngaho ari amazina arakurikirana arangiza niko bimeze iyo akanwa kawe kakomeza katwatura uburema environnement spirituellement hari uburema ikise isi yawe rero niba iyo bagomeza kugamagara senga usanga wasenze nyine yes ni shaka kuvuga ita neza umwana wawe si nicyo gusa mwegurira Imana bamwatureho ibyiza bamutandukanye nibibi bamwa akuko bibiri yavuga muri Zaburi 34 Petero abisuramo mu bice bitatu ngo mbega urifuza iminsi myiza buzura urimi rwawe rutavuga ikibi urifuza iminsi myiza hanakanwa kawe kadakomeza kwatura ibibi kuko ijambo riba au centre de la pensée biva hagati y'igitekerezo wi nuko muratekereza nabi vuga ibyiza uwo muhango n'icyo maze nuko abana bacu tubegurira Imana yego ngira ngo ubwo umuntu iyo tuvuga ibyo ahita yumva inyungu unyumve neza inyungu hari igihe utaza sinyungu n'izi Imana n'uzi Imana nshaka ko abantu bose bakizwa n'ikine ko abantu babamererwa neza ese bitwaye iki gufata umwana ukamumurikira Imana ukamuha abo wemera akabakozi b'Imana bakamwaturaho ibyiza bakavuga ngo abana bawe bazigishwa n'uwiteka bakabimwaturaho bakavuga tuyu mwana ntabwo azahura n'ubuzima azubaha Imana ukamumurikira Imana keraho barabakebaga ku munsi wa munane ntabijyamo cyane ariko nabyo byarifite icyo bisobanuye burya muri science ibimvuga ni science prouvé giye kuri internet nuko munsi wa munane iyo umuntu akebwe burya ntasenya ntabwo ava ni byarekonye na science urabona iyo byonyine umuntu akomeretse ari mu mubabaro ukomeye umubiri ugira trouble ukaba wakwivumba gatanya kuburyo ashobora no gusenya nahagarare rero cyangwa kuva nahagarare rero iyo umuntu akebwe impamvu babakebaga ku munsi wa munane Imana yari ibizi ko ku munsi wa munane umuntu atava hari abantu batekereza ko Imana itazi science irarenza kandi ariyo yayitangiye inyabona izi byose byarikanye kuburyo n'abantu bagenda bakareba ibintu byo muri bibiliya babibona mu buryo scientific bagatangara nibaza ko niyo ufashe ama demonstration cyangwa se ibyo abahanga bakomeza kwerekana bamwe bagenda ba ahubwo buberekana ko ibyinshi bigwa muri bibiliya cyangwa se bifite inkomoko muri yo hari ama theory menshi yagiye agaragara muri bibiliya ariko iyo bagenda bagaragaza ko ari byo bavumbuye bagenda bagasubira inyuma bajya kureba bagasanga bihuye n'ama science cyane muri bibiliya ngira ngo uwo twavuho tugafata wa kabiri iyo umuntu amaze gusengerwa ubwo igikurikiraho ni no kubatizwa yakijijwe rero yagiye kubatizwa mu byukuri kubatizwa yibuke iyi mihango ni point de contact urabyibuka ni igikorwa kiguhuza nicyo wizera ntabwo igikomeye ari ukubatizwa ntacyo bimaze icyo bivuze ahubwo icyo bivuze nicyo uhamije nicyo bawiyeguriye kubatizwa rero wibuke bifite ibintu bibiri bimaze icya mbere kubatizwa nuvuga ngo I belong to mbarizwa ndayuwa yego ubu noneho ndi neguriwe mbarizwa hariya nicyo bivuze no mu Rwanda nuko ngo kugira ngo ugire n'abaskuti no mu Rwanda kwaruko hari ibintu hagombaga kwinjiramo kugira ngo winjiremo ngo bakubatije noneho wabatijwe sha uwemerewe noneho usa n'uwagize uburenganzira icyo ni cyambere niyo mpamvu Imana yavuze ngo bazizera muzaba batize uko kwabatize ruvuga ngo mumashyire mu muryango w'abana b'Imana icyo ni cyambere hari ibintu tutamenyaho byagiye biva twatimwe tukabikora nk'idini ariko nagira ngo ubwire ko buriya niyo mpamvu batangana carte de baptême ukabubizi neza yego urabona nk'ubu rutuzi dukora bakakubwira ngo ugomba kutuzana ha commandation ya church hamwe madini amwe namwe urumva kwanga ugiye tuzana ikarita y'umubatizo mu byukuri ngo ubarizwa koko muri urya muryango twe kwifata nk'ikarita gusa oya icyo byari bisobanuye barakuzi urumwe muri bo utekereza nkabo ubaho nkabo utegereje nkabo uwo mubatizo rero ni nko guhamya kwizera kwawe mu buryo bugaragara
nkuko nabivuza ingorane yacu twebwe mu buryo bikorwa ubu ngubi umatizo agaciro ufite mu Rwanda ntago ari cyo kimwe nako ufite muri Central Africa cyangwa muri Qatar cyangwa muri Sudan kubera iki twebwe kubatizwa byabaye idini na kwije duza wagiye mu gatandatu ushakwe kujya kubatizwa urumva ukavona murumuna mukuru wawe bamuguri imyenda mishya agiye kujya secondaire baranamubatirisha fate nangisha singe nzagira mu gatandatu ngo bangurire mbatizwe bangurire imyenda mishya urumva ntabwo ari ukwizera ahubwo kwera ibyo tuboneramo na za profi turabatizwa ariko mu byukuru giye muri Sudani byose bifita gaciro gakwiye kubera iki ntabwo babikoreramo imihango nta zindi inyungu si dini ahubwo batizwa abayizeye n'ubuhamya tanze ni ikintu koze kidasanzwe ashobora no kuzira by the way yego twebwe rero biragoye kubyumva ko kwera context yacu mu Rwanda ariko mu byukuri nimo kuvuga ngo uyu muhango nakoze nitandukana si nkiri wa wundi nabarijujwe mu bande icyakabiri kubatizwa n'ukubwira isi y'umwijima n'ukubwira satani n'ukubwira abandi ngo dore ibyambayo cyagiye nizeraga napfanye na Kristo nzukana nawe sinkiri uwanjye uyu kumundeba sinkiriho uwo ngewe nariwe yarapfuye ubu ndukyaremwe gishye donc hazutsundi hazutsundi ndicyaremwe gishye ibyo birumvikana kuki se umunata aruvuga se nkijijwe nkakira Yesu ariko simbatizwe nabyo nokutizera buryo muri make muri bibiliya hari ibyo wemera ku mana n'ibindi utayemera nabyo nokutizera nabyo nokutemera kwese kubera icyo ndutabikora icyakabiri kuki udashaka gura niyo point de contact bivuye mu kwizera uvuga ati ngiyewe ndabibwira na satani cyagihe uretse ko nabikoreye mu kwizera ariko no mu buryo bwo bugaragara napfanye na Kristo zukana nawe nitumara kuvuga iyi mihango yose kwa itanu turaza kureba impamvu niki gitera abantu gushyiraho urufatiro rwabo kandi hari ibintu bisike bihari turaza kubigarukaho tugeze ku cyagatatu ngira ngo umuntu amaze kubatizwa ajya kwigabura ayego ajya kwigabura mujye kuretse ko atari nabyo mpamvu mbivuze kugira ngo nkosore iki twakuze tuzi ko umuntu ajya kwigabura ryera kuko yabatijwe mu kuri sinza aho byavuye muri bibiliya nta cyanditswe na kimwe kivuga ibyo na kimwe numva ntafite ubwoba bwo kubihamya hariyo tuvuga ukavuga ati ukazasanga cyari kirimo no kutakibonye ariko nta cyanditswe na kimwe kivuga ko umuntu ajya kwigaburura ryera kuko yabatijwe ujya kwigaburura ryera n'uwizera naho babasohora ni ayinyenye ubwo nifashe mu byukuri nta nahamwe muri bibiliya nzi ibyo mvuga n'ukuri itubwira ngo ntihakagire umuntu ajya kwigaburura ryera twebwe dusangira reka nkubwire innocent ariko nizera ko ntawe bibabaza harabavandimwe bake badutumira iyo bakoze imisi mikuru mu idini ryabo akadutumira ati twakoze imisi mikuru twarangije gusenga nibindi ngiyewe ntabwo njyayo sinshobora ni wagira uti uzi impamvu birimo kwizera ibyo bintu birimo spirit n'ukwizera ngiye gusangira nabo ibyo bizera ibiryo byabo ndabirya nangi wacu bararya ariko kuri ya misi yabo jamme ikintu bari kwizihiza yemeranyaho barimo banakivugiye amasengesho ni celebration kanaka ishingiye kukwizera wibirya niyo nzara yabigiye kukwica nawe uzabinginge baze kuri pasi kurebe ntibishoboka uzi impamvu turimo turarya umwana w'intama twizihiza amaraso yaducunguye pasi ka yacu yaratambwe uranyumva neza rero iriya pasika bibiliya itubwira burana irankubwire ko ya pasika yo mu isezerano rya kera imana nabise abanyegiputa biganya abisiraheli ntago abana babo bapfuye sinzi nibo bizi abanyegiputa biganya abisiraheli abikoze bigana abisiraheli bavuga ati uzi ko ariko baba bagasiga amaraso ku nkomanirizo marayika ntiyabari ko iki murimbuzi yarebaga amaraso ntiyarebaga ubwoko ntiyakubazaga ngo uwo mu buhe bwoko icyo arebaga n'ukwizera wizeye hari nabisiraheli bapfuye urya munsi banze kumvira umuhango babipinze turi kujyana none ngiye nkibaza uruje mu rusengero wacu kuko igikomeye si biraha byo tugiye kurya niba utanasobanuye baro gatekereza barakore barasaze ahubwo rya jambo navuze kwa gusobanura nasobanuye amaraso n'umutsima ibyo icyo bese na ku Kristo Yesu
pasi kiruta izindi. Yesu yavuze ngo nifuje gusangira namwe pasi kingi ntarababazwa Luka 22:15. Tukayisobanura neza, hakaba hari umuvandimwe aho w'umubudisti cyangwa w'umubahayi cyangwa n'ikise w'imidini ya gakondo akabyumva akemera, tuvuga ngo tugiye kurya amaraso n'ijambo aho twakirije, akaza akavuga ati nange mumpe niwe nabanze. Kuko ayo maraso niwe yamenekeye, ayo maraso niwe yapfiriye. Erega Yesu yapfiriye bose kugira ngo bakizwe. Ntabwo tuzasohoka hanze ngo tujye kubitesha agaciro, ariko waje tukagira amahirwe akemera niwe nzabanze. Uri kunyumva neza? Wemeye icyo gikorwa, wemeye byonyine kuba ngirega wibuke nabanje kumusobanurira. Twasobanuye igaburo ryera, twasobanuye icyo ari cyo, twasobanuye ingaruka bitugiraho, nicyo turi kwizi, nicyo twizihiza. Yarapfuye ngo tubeho muri aya maraso twababariwe ibyaha. Yaravuze ngo tujye tubikora ngo kugira ngo ugiye gute bumunyibuke, kandi muri byo ni point de contact, turimo turahura n'izo mbaraga. Yego, Paul yaravuze ngo kuko kubikora nabi bamwe bakuyemo imivumo ahubwo kurwaragurika ndetse no gukenyuka, ariko iyo tubikoze neza dukira indwara kuko mu mibyimbaye niho twakiriye indwara. Iyo tubikoze neza intege nke zirashira, kuko mu maraso ye niho twakiriye. Wabyumvise ndangije kubisobanura, uraje nawe mu mumpere nyabo, mu mumpere. Ibyo mvuga birumvikana? Nibya bamwe se, ariko uyu utekereza ko Yesu atasohoye Yuda? Usiko nawe yariye pa kampani yamaze kurya, yarari yamaze guhagaragira umuvandimwe ntiyamwirukanye. Kandi nawe yarabizi neza inogo ya nyuma yayikozema imuha Yuda. Iya nyuma niwe yayihaye ngo abandi bakajya bavuga ngo burera aramubwiye ngo genda ugira icyo ufashisha abakene. Kumba umutima yinjiye mu mutima wa Satani, yinjiye mu mutima wa Yuda. Rero iyo nawe Yesu yimye, ahubwo icy'ingenzi twebwe ni uko dusobanura neza, tukavuga icyo Kristo yakoze, ntiyagikoreye abitwa bakirano. Erega niho bipfira. Tuzi urabona birambabaza, we urabona ko natangira kuvuga cyane. Birambabaza kuko nicyo kintu nihanganira. Tugakora iminsi itatu yo kwiyiriza ubusa ngo tubone kwegera igaburo ryera, kandi iyo minsi itatu ikitwa iminsi yo kwezwa. Unyumve neza, yo kwiyeza. None se muraririra iki kumwiyejeje? Abaryegera ni abavuga ngo twebwe twara abanyabyaha, hanyuma ibyaha byacu byakiriye gusa mu rupfu rw'uyu nguyu. Utaba wakoze dejour ntiwemererwe kujya kwigaburo ryera. Kandi noneho wajya kuryegera ukavuga ngo mubanze mwiyeze ibuka ibyaha byawe, ngo bijye ubikizwe n'ikize, ubikizwe ni nuko wabitekereje. Amaso tukareka kuyahanga we na cya kindi yakoze, tukayahanga twe. Yapfiriye abanyabyaha, yapfiriye bose, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Hanyuma umurebye akizera kumwe yakubiswe abona ubugingo buhoraho. Turi kujyana inshuti yanjye, simvuze ngo tuze tubishaka tutabishyizeho umutima, ariko ntabwo aricyo. Birambabaza ejo twari mu mpaka n'undi muntu ngo no ariko ngo banza winire. Paul yarabivuze koko, ariko sa bivuga mu bice 11 mu Bakorinto yavugaga iki? Wibukebo bazaga bagasangirira hamwe, ndagira nkusore niki, bagasangirira hamwe, hanyuma ngo abakene muri bo bakabakoza isoni. Ngewe nabanazanye ibijumba n'ibishyimbo, undi yasanye ifiriti n'umuceri n'inyama, undi yasanye kawunga n'isogo, hanyuma undi nawe yazanye ikise pizza. Bakavuga batewana twe ntago turya biriya bijumba arakanyagwa, tubirya se kubera iki? Urumva? None habakene bakabaheza bakabanena. Ibyari igaburo ryera byo kwibuka urupfu rw'umwe kuko basangiraga hamwe, bigahinduka kwicama ibice. Ibyiciro by'ubudehe kabisa. Hanyuma Paul aravuga ngo icyambere bikoze isoni itorero ry'Imana, bigakoze isoni abakene, bikatwa. Ubundi ubutumwa bwiza bwaraturinganije. Paulo niyo abwira abantu b'imbata ngo yewe mbata ntukabazwe n'ukuri mbata ngo ugebeka ko Kristo yakubatuye. Hanyuma akabwira ngo mwebwe rero bakungu bakire mwebwe mutegeke imbata ngo mwibuke ko namwe muri imbata za Kristo. Aho tutareshya se niyo. Abari imbata barabatuwe, abari abategetsi yarababase. Turi hagati na hagati, twese turaringaniye. Ibaze rero kuba tugeze mu rusengero ukanatangira ngo inosa nitunganye amafaranga, ntabwo tugomba kurira hamwe. Nicyo Paulo yabuzaga. Aravuga ngo ibyo bituma musikoza isoni umubiri wa Kristo, mukawuhindura ubusa, kandi wari ukwiriye kuba ariho twabereye umwe. Ntabwo yavugaga ngo nujyaho banze wikosantere wibuke kuri umunyabyaha, ntabwo ngo utunganiye fite intege nke mu mutima ngewe umunyorogoto. Ibyo se ni iki? Mu by'ukuri yapfiriye abameze batyo nyine.
yabwiye abameze bacyo ngo nimwegere nyine yabwiriye abo ngaba dakwiriye nabusa babanyabyaha ngo nimuze nimwebwe napfiriye bahagira twe tukabimahugo imana itubabarire ngira ngo ikibazo kibaho ni kimwe ari nacyo ntakubaze ngusengera mu idini riye koko nicyo nendaga kubaza imana itubabarire nagira ngo turebe kobera ko hari gihe dufata Yesu tukamukunja kunja tukamuhina kugira ngo akwirwe muri mu kazone kacu noneho tukaje twerekana ko inyuma yako ntaho hari cyangwa suri yatari ukuri ntacyo bitwaye kugira aho tubarizwa ni byiza kubera ko bifite icyo bivuze ariko gutekereza ko Yesu arangirira muri izo nguni muri izo mbagwenye ukamwubakira inkute nyine akarangirira mwaho ugatekereza ko hirya yaho dakorera nibaza ko ari byo bituma biza kurangira ko niba Paulo yaravuze ngo nimujya mukora ibimuza muwamwerekana declaration kugira ngo bya bintu byabaye tudahari turabyemera cyane bya bintu byabaye ukumubona afata umugati ngafata amaraso bya bintu byabaye 2000 mu myaka ibiri ishize ibihumbi bibiri ishize ndabyemera nubwo ntari impari ariko ndabyemera byasobanura iki bivuze iki ku buzima bwanjye ukaburiye cyacyanditswe mu buryo bugaragaraho Yesu yavuze ngo unywa amaraso yawe akarya umubiri wanjye aba afite ubugingo buhoraho wibuke byarabaye mu kwizera noneho rero iyo mbikora mu buryo bw'ikimenyi kwa kundi mba ngiye muri point of contact mba nihuza nabyo mu buryo bw'imihango mu buryo cyangwa se nabyise muhango wera cyangwa se muhango wera umugenzo wera rero nicyo mba nkora ntabwo ukwiye kwimwa kereka gusa icyo tutakora ntitubikoze isoni ngo tujye kubikora ku bantu batabishaka no ariko handi twiherereye mu itorero ryacu yaje kuhasengera wibuke byonyine waje kuhasengera yararitswe arashaka ngo ahuzwe n'ubutumwa rero si kuri stade si mukabare niba araho akaba yacecetse agatuza tukabisobanura ukabona nawe araje arakiriye icyamakakira kandi nziko adakijijwe navuga ngo arakaguhama arakakweza arakagukoraho icyamu ngo komerezeho umubiri we n'uguha ubuzima ya ngira ngo birumvikana kandi ruhande icyo gusa twagira ngo twumve n'ukumva ko Yesu n'uwabamwemera bose niwe kandi umuntu wese waje ibindi nibyo nyine ni bya bindi byo muri izo mbago by'abantu bake bemeranywaho gusa ariko si ikijambo ry'Imana rivuga kiri clear birumvikana reka nkubwize ukuri biteye isoni kwigaburo ryera rihinduka igikorwa cyabitwa abanyamwuka cyabitwa bera batejejwe no kwizera bejejwe nuko bo bafite icyo barusha abandi ni ukuvuga iki kuko biyirije ubusimi statu kuko bafite umwanya kanaka twabyumvikanyeho maze ngiye wereka nkubwira kuri nosa iyo maze igihe numva afite intege nke kimwe mu bintu nifuza harimo n'igaburo ryera iyo numva kwizera kwanjye kwacogoye kimwe mu bintu numva mboneramo imbaraga ni gaburo ryera ntabwo ari uko ngifuza kuko ndumva ndi umunyembaraga si igikorwa soresha kuvuga ngo ngiye ndakomeye rero ubumaze igihe mu masengesho ndumva merewe neza mu mpereze gaburo ahubwo mu gihe numva niyumva mu intege nke numva kwizera kwanjye gufite ikibazo numva naniwe kuko ndi umuntu nifuza igaburo ahubwo kuko nongera nkazuka nkavuga nti wow nta ngiyewe ndundi kuko Kristo niwe yankirije ntabwo rero ari igikorwa cy'abanyambaraga si igikorwa cy'abiyumvamo gukiranuka si igikorwa cy'abasenze itanu ni igikorwa cy'abizera yego nongere ngaruke urebe wabwiye umuntu Yesu umubwira ko yamupfiriye aramuzukira urumva umubwira ko natamwizera azarimbuka yego hanyuma umuntu aje imbere aravuga ati ubutumwa umbwiye ndabwemeye asubiramo aya magambo akayasubiramo unyumve hanyuma wagera aho werekana ko noneho bya bindi warangije kumubwira ugiye kubikora noneho ukamwigizayo urumva ibyo bintu ari bike umwigije ngo kwerekeye ntarabatizwa bihuriye heze kubatizwa nubwo butumwa bihuriye ko atigeze avuga ngo nange sinzareka gutanga bwa buhamya uramwimira iki mu byukuri sinzi niba unyumva rero twiye kubifata uko bitari twumve meaning yabyo ahubwo yego dukomeze nundi ntitwabimarayo yego Reka tuvuge nti iyo umuntu arangije yarimo yegera igaburo ryera ashobora kugira igihe akagira umuhango wo gushyingirwa gushyingirwa ni umuhango nanone Paul nawe yose kora umuhango wera yaravuze ngo kurongorana ko abashakanye kubona buri wese ibice bine muri Timoteyo murongo wa gatatu yaravuze ngo dore byerekana iminsi imperuka mbaruza kubisoma agera ku cyagatatu aravuga ngo abantu bazaba babuza kurongorana mu cyongereza ntabwo nituvuga kurongorana ntabwo ari kusha ntabwo ari sex oya to marry
marriage abantu bazatangira babuze marriage abandi bayi profane bayihindura ku itari bayisuzuguze nibindi nibindi mu bice birindwi mu Bakorinto niho uri busobanukirwe neza wowe unyemereze gusoma mu bice birindwi mu Bakorinto hatangira avuga ngo ibyerekeye ishyingirwa Paulo hari nibyo avuga kuvuga ngo ibibyo ntategeko nasigiwe n'umwami yavugaga Yesu atariko nanye ndabivuga nk'umuntu uri mu mwuka w'Imana rero kurongorana kubana kwabashakanye ni igikorwa kera ni igikorwa Imana yubaha wibuke mbere yuko itoro ribaho mbere yuko icyaha kiza Imana yaremye umuryango turi kujyana Imana yaremye umuryango umuryango wabayeho mbere y'ikintu cyari cyo cyose umuntu akiri mukwera atarahura na Satani umuryango waruriho umuryango ni ikintu cyera rero Imana irawubaha irawubahiriza n'ikimenyimenyi Paulo waravuga akabigereranya na Yesu ubwe yitwa umukwe natwe tukitwa umugeni Yohana yaravuze mu bice bitatu ugwa mubwiraga ngo Yesu arimo arabatiza abitaga ngo mwayinone niho yabatirizaga aravuga ngo yabuzwe iki sese nababwiye ko wakuye gukuzwa nge ngacishwa bugufi ko nakuye no gupfundura udushumi tw'inkweto ye aravuga ngo rega uwumugena sanga niwe mukwe yavugaga Yesu ngo naho muranga we ngo amwumvishijwe rije yumva umugena avugana n'umukwe akanezerwa rero bibilia yerekana Yesu kamugaragaza mu ishusho cyane y'umugeni niki n'umukwe Paulo mu cyo 11 mu Bakorinto ba kabiri yaravuze ngo ngiyewe narabakwereye kandi mbashingira ngo nzabashingire nk'umuri umugeni utunganye mbashingira Kristo Yesu rero ikigiranyo cy'itorero na Yesu ndetse n'umugeni n'umukwe ni ikigiranyo cyera nk'uko tuvuga Kristo Yesu yego niyo mpamvu bagiye no kutubwira umubano hagati y'abashakanye bawugereranya hagati y'itorero na Yesu rero ntago ari ikintu cyo gufata ukubonye si ikintu cyo kwangiza ukubonye ni ikintu cyera ntago ari ikintu cyo gukura uko niba Imana ikigereranya ubuzima bwa Yesu ikabugereranya n'itorero uratekereza ari ikintu koko cyo kujugunya uko nguko ni ikintu cyo kwitondera yego sinzi icyo tugiye kubivugaho mu byukuri nagira ngo ndebe aba ubwo yo tuvuze hari ubuvuga ubukwe urugo n'ubukwe ni ibintu nibaza ko bitandukanye turaza kureba harabumva ko kujya mu rusengero tukabigaruka twigeze kubivugaho gatoya kujya mu rusengero ntacyo bivuze iyo mihango sinzi ubundi kindi cyabikihe kitabaye icyo kugira ngo bize kubyara urugo kitabaye icyo we yitekereje ku giti cye ariko aba bitekereza nk'ikintu kidakwiye guhabwa agaciro ubukwe ntibukwiye nibyo abantu babiri bumvikana den ari ikintu twavuze ino sa iteka n'uyu ujya gukosora societe ugashaka guhindura ibintu uko bimeze ntacyo byari bitwaye bitarwanya Imana nta mvuge ngo ikise bitarimo kuvangirwa ufite ikibazo ubundi ufite ikibazo ikibazo nicyo nuko ubugiye kwiyopoza kuri societe no kuyidestabiliza kuruta kugiye gukemura iki uko ibintu byari bimeze byari bitwaye iki tukosora iki ni iki kidatunganye cyangwa kiri inyuma wowe ubona twibagiwe cyangwa se twabikoze nabi ni iki uretse gusa umutima wo kwigomeka ubiri inyuma no kumvikanisha gusa ko ushaka libertinage kwigenga guro gukora ibintu nk'uko byumva kihabanye na sosiyete reka tureke n'iby'Imana yenda tureke yenda n'iby'Imana uravuga ati no yabantu yenda umugabo n'umugore nta turabana nyine ntacyo bitwaye hanyuma se kukinge mu rusengero n'ibindi reka ngo ubundi ubukwe buri mu bwoko butatu ubukwe bwuzurira mu buryo butatu ubukwe culturel ubukwe mu rwego rw'amategeko civil n'ubukwe mu rwego spirituel cyangwa religieux religieux nyine nk'uko ari yivuze nuko uvuga iki urabona na leta y'u Rwanda ntikingira umugore cyangwa umugabo wabanye n'undi amategeko atabihaye umugisha kuba wabanye na Inosa tubizwa ngo ngiye na Inosa turabana ukagira ngo ngiye n'umugore wanjye nange ndumugabo we twarabyumvikanye ntabwo amategeko ashobora kubarengera babana bagira icyo bita crise d'identité niyo umugore agiye kubandika leta y'u Rwanda yarabikosoye umwana yemerewe kwandikwa ari wese ariko kumubyeyi umwe azakura avuga ngo ariko ngiye data ninde nk'ahategeze yibyara kubera iki mu byanyu no gushuka urabize amategeko abereho ibigande niko bibiri yivuga ibice cy'ambere mu gice cy'ambere muri Timoteo 1:6 kwera kwa 9 amategeko tuyashyiraho ibigande kugira ngo atunganye ingeso zacu uzarengerwa n'iki ubukwe kiriturere ubukwe kiriturere urabona na ugenda nipfunwe ejo bundi nabonye abantu barimo bashukana kuri YouTube umugabo ashinje umugore ko atamukoye umugore umugabo nawe
avuga ati naramukoye ngo namwe muzabirebe niki gituma ariko umuntu ajya kurokuburana kugeza kuri yo point nuko gukwa ni ishingiro ni cyubahiro cy'umugabo ni cyubahiro cy'umugore niko bimeze na Yesu ubwe yavuga ku itorero rye ariko ati narikuye amaraso yanjye rero na gaciro niko ukwe bumeze Yesu urabihindurira iki ngiye nico nibaza icyo giye gukemura niki niba ni Imana ibyemera na Yesu akageranya nico wowe urabihindurira iki niki gituma ufata umukobwa ukamwaka kuba umukobwa nyine ni mukobwa jana urabimukurira hiki niko gaciro cyo nuko societe yubatse ni philosophie se tumenye ko nawe wabaye nka Sartre niki wakoze kidasanzwe gituma uhindura societe ni wowe urwaye rero ni wowe urwaye hari byo koko byo kuvugwaho nko kuvuga ngo inkwano igomba kuba miliyoni ibyo byo twabidiskita yenda kwera ubushobozi bw'abantu ariko inkwano ni ngombwa nta mpamvu yo kwikuraho ngiye yumbwiye arabavuze ngo gukingo ariko bagabo ngo batatanga ishimwe ku mugore ngo n'umugore wagacanga ishimwe ku mugabo ubwo ni mugira no mu rugo umugabo ntakira umutwe azajya mu mutwe igihe kimwe n'umugore aba mu mutwe igihe kimwe bifitega inshingiro ry'ibindi bintu byinshi byururiyeho ntabwo ari ikintu kimwe gusa society ifite uko yubatse no mu mitekerereze no mu migirire udakwiye kubusikira ibyo bintu yego ubwo ntago turagira mu mana ikindi ababyeyi uzimo byo yagenda avuga ngo nange se ngo narashingiye nk'abandi hari ukuntu nyine byaka estime bikoze kuri norms and values za society society igira icyo bita norme mu gifaransa nabyize mu ishuri norme valeur actually yubyishe nta mategeko abaho aguhana ariko uhanwa n'amategeko ya society mu myumvire ukabigicibwa abantu bakajya kubona udafite agaciro ntuhabwe ijambo kuko nyine wishe norms and values of society nawe gerageza rero urabihindurira iki tugire mu mwuka rero iyo tuvuze ko umugabo n'umugore bashingiwe babashingiwe bishingiye ku cyo bita igihango iryo sezerano bagerana ni alliance mu gifaransa mu cyongereza ni covenant mu kinyarwanda ni sezerano rimi igihango ryiteka ryose uretse ibyateye ngo tukorana contrat ya 5 ans Eden yakombye kwitwa alliance nta mpamvu yo kwambara ni meta kuko iryo sezerano ry'igihango ni iryiteka ryose rigakomezwa na maraso twavuze ko rishigikirwa n'ibintu birindwi twarabivuze niba ushaka kubimenya uzasubira mu ngisho yitwa isezerano ni ibintu birindwi byuzuriramo iri sezerano ry'igihango kimwe muri ibyo nicyo bita umuhuza atari ko ngiye nahujwe na executive mu murenge uzeho yabahuje yarabahuje nibyo koko ariko sur base y'amategeko yarabahuje avuga ngo uyu munsi mwabogabo n'umugore nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya none uwo niwe mwuko bayobora niwe mwuko bayobora ni amategeko abereho ibigande wibuke abayoborwa n'umwuka bahabwa umugisha n'Imana niyo mpamvu afite icyo bita legitimite afite ubushobozi ahabwa n'amategeko y'u Rwanda yo gushyingira ku buryo nimutanatunganya imibanire bishingiye kuri ya mategeko yego muzabivamo ariko umviriza uko Imana ivuga wowe ushaka kuvuga ati mu Rwanda baravuga ngo nutandukana n'uwo mwashakanye ngo mugiye werekanye ibimenyetso by'ubusambanyi ariko bigaragara tangible urumva nugenda ukabikoraho bitagaragara nta kibazo ufite sur base ya mategeko turi kujyana ariko ayo mwuka yo aravuga ngo no ntukifuza ahubwo none wowe washingiwe ku mwuka wuhe sur base yihe mu rusengero rero tuba tugiye kujya kurindi tegeko kuwundi mugenga kuyindi ni kurindi sezerano aho twebwe tuzabana atari ku mategeko gusa ahubwo nk'uko Imana ibishaka ni tujya no kwiga tukavuga ngo dore uko umugabo akwiye gufata umugore ntago tuzarebera mu mategeko y'u Rwanda tuzarebera mu Befeso 5 turi kujyana neza none ko twashingiwe tudashingiye kuri iryo tegeko kuri bibiliya kuri uwo mwuka uragira ngo Imana uyinjize mu buzima bwawe gute iyo dushyingirwa rero ni ukubwira Imana ngo tugiye kugirana isezerano alliance nk'uko ijambo rivuga icya kabiri n'umuhuza ntabwo ari nka executive n'umuhuza wundi w'iby'Imana uri muri wa mwuka nyine w'ijambo ry'Imana uri butubwire ngo ikimana ateranije ntihakagire ugitandukanye washingira no kuri ndi autorite ku bundi bushobozi ni ijambo ry'Imana yego nkomeze ni bya bintu birindwi imbere ya byose tugomba kuzurizamo kuko isezerano ryose ryuzura mu bintu birindwi abahamya benshi babahamya bo mu murenge baje guhamya amategeko ntago baje guhamya kwizera ntago baje kubwira Imana ngo duhe umugisha turi kujyana rero ni sur base de quoi navuze gutese bishingiye kuki bishingiye ku mategeko nayo muzagenderamo niyo azabayobora se mu nzu yanyu cyangwa muzayoborwa n'Imana niba ari Imana se niyo mwarayije imbere murebwe ngo yiduhe umugisha twigiteguye kumvira ijambo ryawe
turi kujyana nacyo nicyo tugomba gukora ni nayo mpamvu muri ya point de contact twa tubwira imana ngo nkuko washingiye Adamu na Eva ngwiro natwuhurugo rwacu mugisha iyo yego amategeko twayumvise nibyo kandi leta y'u Rwanda ntiyatwemerera birumvikana kuko yo nyine ntishinzwe by'umwuka ishinzwe stanza amategeko azabarokiranura ariko mu byukuri itota tubwira imana ngo dore aya mategeko ndukene kuzayageraho ngo nude kuba ku rugo tugira umuryango w'ubumana umuryango werekana Kristo niki nitorero urumva aho dushingira naho ngaho turaza kugaruka kuri yes Steve gira icyarimwe tujye kuwanyuma ngira ngo nuwo ko zanyibirenge utakunze no kugaruka nituna n'icyo tunagukora na busa mu byukuri nawo Yesu niwe yabivuze muri Luka 13 umurongo wa 34 ngira ngo avuga ati mbahitege kurishya teko ry'urukundo nibindi nuko ngo akuramo umwitero ngo arawikenyeza atangira kwiza abigishwa bibirenge Petero avuga ati rakada ntabyo nyoze nange niko ari kumubwira maze kubimenya koza ibirenge mu byukuri mu Isiraheli cyari gikorwa kidakorwa no mu Isiraheli mbanze mbikwibutse ubwo yashiragaho ordre ndavuga Salomon yashize itegeko ko nta mu Isiraheli uzagira undi mu Isiraheli umugaragu cyaraziraga nuka ufata umwisero kamugira undi mugara gute umucakara cyaraziraga niba mufataga kuko yakugwatirije kubijyanye n'umwenda hari umwaka bashizeho witwaga umwaka w'uko babarira cyangwa se wo kureka umuntu akigenzura umwaka wa 77 abantu bagaharirwa imyenda yabo niba komeze kuba imbata z'abandi rero iyo umuntu yabaga afite umugaragu ukagira umushyitsi nk'ubu bintu basa wasuye niba ntafite n'amafaranga najyaga gutira umugaragu nkamuzanira kukoza ibirenge koza ibirenge cyari cyo kimenyetso cya mbere cyerekana ubugaragu nyumve neza si n'ubugaragu neza ububata ubugaragu ushatse ubuvamo ukagenda ububata rero ni igikorwa cyakorwaga n'imbata Yesu gufata umwitero akavuga ngo agiye koza abigishwa b'ibirenge ntibishoboka wibuke ko bamwitaga umwigisha n'umwami wabo n'umutware wabo kubona rero umutware agiye koza ibirenge abagaragu be niko nakavuze ni gucurika ibintu impamvu Petero azati ntabwo unyoze ibirenge none ntabwo nawe ibikabya nk'uri umugaragu ni warukwe at least twebwe nabwo ntiyabyemeraga neza at least twebwe byakumvikana noneho wowe Yesu aravuga ati byo nkora ntubyumva asoje asobanura neza aravuga ngo munyita shobuja n'umwigisha wanyu mubonye ibyo mbakoreye namwe mujye mukorana ibingi icyo yubwiraga abantu niki mwebwe ntumye mwebwe ntumwa mwebwe ejo muzaba mwabaye ibitangaza mujye mwibuka ko umurimo wanyu ari umurimo w'ubugaragu bw'abandi ntabwo muri abategetsi babandi nagira mbibutse burya akarengane ka Yerusalemu ino mwandi zakozweho oya wibuke niwo babaye promoteur nibo mu byukuri batunya abandi bose bizera ariko akarengane ka Yerusalemu ino mwandi zigeze zikorwaho hariya mu bice 15 igihe bakora inama yobitaga konseye ya mbere yabereye Yerusalemu kugira ngo baremenye uko bagenza abanyamahanga nibyo babashyiraho nibyo bababuza bakuri inama aho witaga muri Sanhedrin ni nk'inteko ishinga amategeko y'ubu wari wo nk'ahantu hubashwe mu Isiraheli kuvuga ngo intumwa zahakodesheje zihakorera inama ni ibintu bitabaho bari abanyacubahiro icya gatatu uzi ko umuntu ufite itorero rivutse rimwe 5000 by'abagabo udashizemo abagore batura ntukabyibagirwe bitanga uyu abatura ntago ari byo bagurishije bizaba bakabizana ku birenge bizaba vana kugutura abatura iyo bashatse bazanye ibyangombwa by'ibibanza byari ku birenge bya Petero urumva ibibanza business titre de propriété ku birenge bya Petero pasteur uribaza umuntu umwe Yesu cyavugaga yarakizi ndabize ejo uyu murimo uzaba zamura muzaba mwakomeye muzitwa abantu badasanzwe yewe bamwe bazashaka no kubapfukamira ngo babasenge nk'uko byagendekeye Paulo na bari naba bagiye kuvuga ubutumwa umwe bamwita Zewu undi bamwita Iruma ngo Paulo ngo uko yarushagaho kuvuga yari indyo n'inyoze ngo bashaka kubatambira ibitambo ejo muzaba mwabaye bitangaza ndabibutsa ko umurimo wanyu ari ubugaragu nicyo byare bivuze niyo abantu babakomera amashyi muri abagaragu ni cyo se yavugaga ni murangiza gukora mujye muvuga muri Luka 18 kwebwe abagaragu bawe bimbura mu maro turangije gukora icyo twategetswe na urabizi uretse abo mu mugi yenda kana batari benshi ibirenge birahumura nabye nanze kuvuga ko binuka rero uwo murimo urumva uwo murimo wo koza ibirenge ni nk'umurimo wo kuvuga ngo mwebwe mutumwe no gukorera ibinuka bariye
mutumwe kubapfira mutumwe kubakorera kandi mukabisiga bihumura bihumura byari binutse babizaniye bibantukira murabijyoza hanyuma bigenda bihumura nuwo murimo iyo tuvuze umwitero cyari cyubahiro mbega icyubahiro cyanyu mugikoreshe mugikoreshereza ikintege nke cyabariya sinzi niba cyumva ntagaruka kubaza mu mutwe mufata icyubahiro cyanyu mugikoreshereza ibirenge urumva ukuntu bikomeye nicyo Yesu yabigishaga iyo tubikora iyo tubikoze rero ntago tuba tuvuga ngo twuzanye ibirenge tuba twibutsa ngo mana turimo turihuza na wa mwuka w'ubugaragu ni point de contact n'umwuka w'ubugaragu umbaje ngo se nabyogeje ibirenge ariko ngacaba ugufi bitwaye iki ntacyo ariko Yesu yabidusigiye ngo tuhore tubyibuka bibitsika imihango n'imigenzo iradukomeza tuyikuriramo tuyikomereramo ni nko gukomeza umuco n'imitekerereze yabo turibo yego hanyuma ibi byose tuvuze ni umuntu aramutse ndagaruka ku muntu ushobora kujya ahantu ndatekereza ko byumvikana ku muntu warabajije ikibazo cyangwa n'undi wabyibazaga tugerageje bike nibaza kuri amutse kuri iki kiganiro hari ibyo ushobora gusobanukirwa ariko ndagira ngo ngaruke ku muntu ushobora kujya ahantu adafite akenshi iyi mirimo yose twakoze kubera nyine uko tumaze kumenyera wenda byinshi ntibinashingiye ku ijambo ry'Imana dutekereza ko ibi bintu bikorwa n'abashumba nibo babatiza nibo bashyingira nibo bakora na mirimo yose ariko ushobora kujya ahantu aba bantu bose batari bitewe n'igihugu wagiyemo n'ahantu wagiye kandi iyi mihango ntufite uburyo uzahura ute n'iyi mihango kandi wagiye ahantu wenda hatari societe yishyira mu bikorwa urugero nko kubatiza kubatiza niba unyumva inko muri Centrafrique cyangwa Sudan hakaba ari umuntu wabwirije ubutumwa yarizeye ukabyarawe ntuzave utamubatije turi kujyana kuko kubatiza nta nuko nabivuze buri Filipo wagiye mu Samaria benshi ntibazi kuri ya Filipo ari umudiakoni ni muri abadiakoni barindwi uretse Nikolao watoye idini y'abayuda nkange ni mvuga bita batandatu ubundi bimutse barindwi urumva bari abadiakoni barindwi uri ya Filipo wabwirije wajyanye ubutumwa mu Samaria akanabatiza iri yankoni yari umudiakoni turi kubyumva nuvuga ngo numwe mu bantu nagira ngo menyeshe ko ari we muntu umwe Edeli mu ukuyemo Paulo niwe muntu wabwirije ubutumwa henshi kuruta na Petero uri ya Filipo yabwirije ubutumwa kugeza ubwo Imana impu umunyenga ariko hakubirwe biratekereza wowe umwuka akaga umunyenga wo kuburira hukaburira hariya kubwo umutuma kubwo ubutumwa bwikubagaho akamuburira hakabonekera Zoto araho kamubura po atari azoto niyo hari vitesse baho irutiyo aha kuruta birometero kugira ngo ubutumwa bwihute uratekereza icyo kintu niyo mpamvu yose yavuze ngo nimugera ahantu mugiye mukunkumura umukungu w'ibirenge ubutumwa n'ubwikubagaho nicyo bivuze bwagombaga kwihuta uyu Filipo rero ntihari intumwa mbibibutse ahubwo yari umudiakoni yarabatije nawe niba rero umudiakoni se bivuga iki harwo tutamenye ijambo nanone ntabwo ari bya bindi baturubanurira unyumve neza mu rusengereza iwacu baturubanurira umurimo akaba ngo aba n'abadiakoni ariko iryo jambo ubwaryo diakoni ku diakoni bivuze ministry bivuze umurimo mugiye rero niba uri umukozi w'Imana ukaba warageze hari ukabwiriza umuntu ko igikomeye ari ukumubwiriza ubutumwa akamenya agahinduka uramwimira icyamaze nta yindi ubushyihari uretse ngiye nemera ko mu Rwanda kujya hari ukavuga ngo namubwirije ndamubatize ni desordre ukwiye guhanwa urabikorera iki waretse bigakorerwa bisanzwe babikora ariko niba wagiye muri Singapore Yemen Sudan n'abasilamu ukagira amahirwe Imana ikabyara umuntu akizera Yesu mubatize kuko ahamye kwizera kwe yumve ko abaye umuntu washizwe ku ruhande yamaza mutandukanya yagiye mu itorero ry'Imana yego uranyumva uri muri Yemen hari byo barabizikora duhamagaye yibereye muri Yemen ngira ngo niba ntibeshye abandi bari iyo mu bihugu by'Abarabu bajye batubwira ati nimwe mudutunze uri kumwe n'umuryango ndakwinginze ujye uhereza abo mu rugo rwa igaburo ryera bibiri bavuga ngo ikise ngo bakomeza gusenga no kumva ijambo mungi wabo ngo bakamanyagura imitsima bagakora sentsen bagakora igaburo ryera umukuru w'umuryango agafata igaburo akavuga ngo bo babikoraga hafi buri munsi yego umbaje ngo se kwera iki torero ryo ritarikora buri munsi nabyo nabikubwiye harimo factory nyinshi so ati byatangiye guhinduka ubusa bitakaza zambaraga zabyo ariko itorero rikivuka ryo ngo buri munsi babaga mu gusenga uyibuke n'icyo babanje bagasoma ijambo
bagahugurana bakaba mu mwuka umwe barangiza bagasoreza mu kuvuga ngo dore Yesu yaradupfiriye point de contact nawe mu rugo niba unyumva harahuri udashobora guhura na bene so barenze wowe ukaba ariwe n'umuryango mukuru umuryango rwose wizera nafata umubiri n'umaraso abivuga ati dore nkuko Paul yabivuze usoma ijambo 11 murongo 23 icyo nahawe kumenya n'umwami wacu nanye n'icyo mbabwira yuko ijoro umwami Yesu yagambaniwe yenze umutsima arawushimira ahuyariza abigishwa be arawubaha asoza avuga ngo kandi yo dukora ibi twatwerekana urupfu no kuzuka bya Kristo Yesu yego hari ubwo nange kugaruka ubushize ntabwo nibuka nibaza ko ntabwo nibuka icyo twari tugezeho ariko menya Antoine Rutayisire turi mu nyigisho z'ahantu avuga ko ngira ngo biri kuri GTB abantu babaza ibintu bimeze nk'ibi ku hantu hari favor ku hantu hashoboka cyo waruvuze avuga ngo ibyo nibyo byo guteza akajagari mu nzu y'Imana kutabikora cyangwa se guhitamo kumva ko bishoboka ukabikoreraho hari ababikora icyo ngira ngo yavugaga urane turebe ibintu bitangira nabigishwa babatije ni Paulo watije nana niyo wabatije Paulo niyo autorite n'uwo muntu niyo ordre nuko ibintu byakozwe ariko Filipo ageze mu Basamaria nta waruha ari wundi niwe warutangije umurimo yarabatije rero iyo ordre turayikurira hiki iyo yirarishi turayiburiza iki ko ubwabyo bikuye akajagari nibaza ko bifashije niko bigomba kugenda yego Ha ngira ngo imihango cyangwa yenda hari nibindi ushize waravuze ngo umuntu naza akakubwira n'indi yasomye nabyo uzabyumve ariko uvuga ko iyi ariyo iri ingenzi ihari ndavuga mu isezerano rishya ngira ngo ibindi twazabigaruka aho turi kuvuga ku minsi mikuru y'Uwiteka ibyo twazavuga ama detail duhereye kera tukageza na kera hazaza twarekera ha yego tukazakomeza ubutaha Imana iguhumugisha amen